Ntugacumbagire kandi ntugacaracara, y'umuco ntitwayicoya, ntagacike. Ngwino ku gicumbi cy'umuco, twivugire mu nka wangeriwe. Ngoraga kandi burya wumvise akamo, mama shenge, karakamo kakira ibiganza bitanga amashyi, nkavuga itanga amashyo, nkaririmba amashyo, nkikora mu mitana, nkaririmba ishongore. Dore mama musha, mama narahageze, shishikarira kuziririmba, nikora mu mitana, nibwira abatanazi, ndirimba inyana z'inka, ngorora umuhogo nk'uwazinyoye, umva uko mpogoza wangeri. Ngo dore nazikuye mu nkokora, inkoko zimaze kubika umuseke umaze gukeba, nzijyana ramba barambagiza abageni. Nageze mu byiza bya Gisagara, basanganiza impundu, impuha ziva mu gihugu, impundu zitahirwa Gasabo. Nageze iyo Butare taba baratabaza, ngeze tumba imvura y'umuhindi tutumba nk'iyenda guhindukira. Ngisha nigira mu byiza bya Nyanza Busasamana, abakobwa beza basasa inzobe mu gitondo cy'umuseso, ndazivuruga nyizi iwacu zikamwa vurugu vurugu ngo ci ci ci. Izabatende nizo zikamwa dondi dondi, zigakamwa jorori jorora, amatemba nkokora mama wangeriwe. Dore mu gitondo cy'umuseso narazirongoye, mu gitondo cy'umuseso abakobwa beza barazicunda, ninywera ku macunde ncundera nigira mu byiza bya Kigali ngari. Nageze Nyabarongo ndazirongora, ngeze Nyabugogo umugome musiga ku mugomero, nterera Kigali nivuga Kigabimbi biti mbo. Maze nterera Kigali nivuga Kigaba, ngeze Nyarusange na Rusatira, ngeze mu byiza bya Nyarugenge igendwa n'abayizi, ndaziririmba nikora mu meta. Dore iyo nkubita y'imanzi urusengo rw'umusenene, yanze agasuzuguro k'abatindi, mu gitondo cy'umuseso yibarikwa inkende. Yanze uwayikora ku maka atayikojeje inkuyo, yanze uwayishokana nta kizinzo kumara. Ibikunda amazi y'amabuga igakunda amanziranzira ya Rugina, mu nkiko iba mu nkiko abahizi ikitwa indekwe. Iz'iwacu bazita abasangirangendo, nazikikiye mu ki nagishe mu kigeze mu byiza bya Nyaruguru y'abarinda n'abarinda, ngo ngizihera muri Nyungwe. Nageze Nyungwe ikenyera intare yitera ingurishanya n'imboga ishokana n'inzovu. Dore icyo nkundira imbibi y'iwacu, bibura ukundi kanga urwango, nkunda ko ishoka yama intambara. Ish, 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 ish. Reka mbaratira Imana imara agahinda, biganza bigabituzi yasize mu bisagi, ikangira umusizi w'umusinga utari umusigani, kasiga amavuta. Ndigati ndigati gato gatanaze kateretswe n'Imana imara agahinda, biganza bigabituza, nagabye amashami sasa amababa amazi maze abana beza basasa amabero mbaha amahamba. Ndi inkubito y'imanzi nitwa ntwari twara cyane, ndi inkubito, ndi icyogere, ndi icyatwa, ndi icyiza, ndi icyeza mu nganzo. Ingamba icumu ryiza narigabanye kwa Mibambwe, twagura igihugu mu buhunga, maze umuco nguca iwacu mutwicara abami twanyaruteje, aho Mutara na Mutaga baganiriye bagirana igihango cyo kutazahemukirana. Abanyarwanda ntitugahemuka, tubane umubano, maze ubumwe n'ubwiyunge bw'ibipfundo iwacu. Murakagira inka, mugira abana, mugira amashyo, mugira amashongore, mugira amata ku ruhimbi, maze abatereka amata abakobwa inyana z'inka ziririmbe. Murakaguka murakagwira nk'ubwoya bw'intama. Imana y'inka yitwa intama, y'abantu yitwa rurema ruremera abantu, ikitwa Imana imara agahinda, biganza bigabituzi yicaye ijabiro kwa Jambo. Mukoma amashyi maze dushimire Imana imara agahinda. Mbabwira amashyi, reka tuyicutse, reka tuyicutse, reka tuyicutse. Ndi inkubito y'imanzi, ndi ruti nitwa ruto, ndi rutikanga ruti ruturika imiriro ikaka. Umuheto wanjye ni umukora umukoma n'ubanganya impanga, n'impagarara mu gikari, ndasama igikombe. Abasirimu n'abazungu baza kureba igisura, basanga ari intwari mwene Musini. Ndi intwari rya Musini rya Budangari rya Rugandabiye rya Mudahirwa rya Musenyi, Musenyi bwa Gatimbiri, Gatimbiri ka Muhanga, ku gicumbi cy'umuco iwacu mu Rwanda rwa Gihanga, mu rwa Gasabo aho Imana iganje. Nyakugira inka mukobwa jana, mutereka amata ku ruhimbi, nyakirira inkuyo, maze ubundi nkorere muzika, maze isigaye zizi no kwandika. Umuco mwadutoje twarawutoje, maze nkuru urukinga ndukikure, nisabira umugisha ku musaza nyakugira Imana. Akira wamfura, unkorere mu ruhango, umpeshe umugisha yaguhaye ubutwari, nanjye ntwareho data, maze nawe unkoreremo. Kagira inka n'abana, ugire byose, ugire abatahira beza bagutura inyana z'inka, nkutuye ikinyaga n'urwa Gasabo rwose nyakugira Imana. None mwafura mwe mbagane, ndabona mufite inyange, mwanze kunyagirwa n'amahindu, maze niri babera amazi n'amata y'inka muzayanywa. Dore izi. Kamazikore kagira inkugira abantu impare wafura we mugabo w'ingangazamihigo, nyirinzobe idahanduzira umwanda mu rwa Gasabo. Dukunda isuku n'ubundi isugira usagambura akisanga muri musha. Namwe mwafura mwe, ndabatashya mu ntahirize Rutabura Jerome Tintwari twaza urugamba aracyakomeye ku muco wacu ntuzacika. Haleluya! Mukomera amashyi Imana maze dushime Imana. Nuko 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 akira kandi nyakugira Imana mpindukire singira amatwi mwirugu sinagutera umugongo data.